Reka tujya ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda, Amavubi. Nepo, ku munsi w'ejo nibwo ubundi cyari ikibazo cy'igihe. Mbere yaho ikipe ya APR niyo yabanje kujya ku mbuga nkoranyambaga zayo, abazikoresha bifuriza amahirwe ndetse banafelicita abakinnyi babo bahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda, Amavubi. Njye nabanje kugira ngo baribeshye. Nanjye naravuze nise ntibanduranyije bakaba bibeshye. Ko akenshi tuba dutegereje ko bihera muri FERWAFA bikabona kumanuka. Ama Ubundi club. biriya twari tubimenyereye ku ma ekipa akina hanze y'u Rwanda. Ariko Kuko APR nabo abakinnyi ni abasirimu, njye ntabikunze ku mukinnyi wamaze kwakira ubutumire, Ubundi nta kibazo ntabwo kirimo. bisanzwe byemewe. Njye bimeze Tubimenyere ku nk'ibitemewe. ma ekipe yo hanze, Yo hanze. ayo mu I Nyarugenge ntibiba byoroshye. Iyo mu Rwanda babwira bati: "Mwe muretse tuzabanze tubanonse, Noneho mwebwe muzabone no namwe. kubashimira." Naho ubundi ayo hanze niyo rwose twabonaga bifuriza abakinnyi babo, ababonye call-up ya mbere bakabafelicita. Ariko APR yabikoze mbere y'uko muri FERWAFA basohora urutonde rw'abakinnyi. Gusa ntabwo byatinze, kuko ndabyibuka namaze kubishyira kuri social zanjye, shyira telefone hasi, mba ndakase, ngarutse nsanga hashize nk'iminota yindi nka 30 cyangwa 20, urutonde FERWAFA nayo irushyize ahagaragara. Stephen Constantine yahise arushyira ahagaragara. Yahoze mvuga nti cyangwa APR Hajemo arangije agapressure? kuko ari umwe di kwa mukeba, mu gihe rero abazamu ni batatu. Ah, Nepo. Abazamu. Nigeze kuvuga ati iyi Rayon Sport nta mukinnyi uzahamagarwa mu Mavubi. Umuntu ama screenshot muri groupe ahantu bari kuntuka, Oya. uyu mutipe ngo yigize. Oya. Kandi icyo gihe Ndabyibuka. icyo gihe hamagawemo umwe, ndabyibuka, ni Kabange. Tagiye Kabange ahamagarwa. None ubu Kabange yavuyemo, Ajya hajyamo mu undi Ari muzamu. Kwizera. Ajya mu ndumu. Ya, nibyo Bashaka rero. kubyumva, ariko niko bimeze. Ni abazamu batatu barimo Kwizera Olivier w'ikipe ya Rayon Sport, Hakizimana Adolphe w'ikipe ya APR ndetse na Niyongira Patience w'ikipe ya Polisi. Abadefanseri barimo Umutsinzi Ange Jimmy w'ikipe ya Zira, akaza Nigena Clement w'ikipe ya APR, Kavita Fanuel Mabaya wa Birmingham Legion, hakaza Nshimimana Yunus wa APR, Byiringiro Jean Gilbert Kagege wa APR, Emmanuel Manishimwe Mangwende wa AEL Limassol ndetse na Niyomugabo Claude w'ikipe ya APR FC. Hagati mu kibuga hamagaye Emelani Noah Fritz w'ikipe ya Groningen mu gihugu cy'Ubuholandi, Kwizera Georgia wa Rhode Island, Kali Johan Marvin w'ikipe ya Berzona ndetse na Mugisha Bonheur Casemiro w'ikipe ya Al Masry mu Misiri, Bizimana Djihad kapiteni ukinira ikipe ya Constantine ndetse na Guret Samuel Marie w'ikipe ya La Louvière ndetse na Ruboneka Jean Bosco w'ikipe ya APR, nibagiwe Muhire Kevin w'ikipe ya Jamus. Abataka bahamagaye abakinnyi batandatu barimo Nshuti Innocent w'ikipe ya Al Wafak, hakaza Uwineza Rene w'ikipe ya Kiyovu Sport, Biramahire Abedi Christophe w'ikipe ya Asaba, Michaels Joyce Reid w'ikipe ya Caravan ndetse na Uyaremye Fidali w'ikipe ya Kiyovu Sport na Mbonye Umwami Taiba w'ikipe ya Marine. Abakinnyi 24 niyo mutoza Stephen Constantine agiye gukoresha muri match ebyiri, yaba iyo bazakina n'ikipe y'igihugu ya Komore tariki 6 z'ukwa gatandatu, niyo bazakina na Tanzania tariki 9 z'ukwa gatandatu. Imikino izabera i Marrakesh mu gihugu cya Morocco. Marrakesh ndetse na Agadir. Ariko murabyibuka ko batumenyesha ibijyanye n'iyi mikino ibiri bazakina mu gihugu cya Maroc, batubwiye ko bagomba no gutegurirayo ekipe izajya muri qualification z'imikino olympique, mu gushaka itike yo kujya mu mikino ya nyuma olympique, ari nayo mpamvu mwumvamo amazina ya bamwe mu bakinnyi bakiri bato, nka ba Fidari, ni umwe mu bakinnyi bakiri bato Ibitego cumi na bahamagawe, kimwe ba muri Rene, shampiyona. Yego. Yego. Ubundi inkuru mu guhamagarwa kw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, navuga ko harimo Taiba kera kabaye wahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ubwo iyo U23 wisojeho, Yego. ntabwo ikigiye muri Maroc. Byavuyemo. Gahunda yayo yarasubitswe. Niyo mpamvu ubona nyine yasubitswe. Urabyumva, gahunda yabo ibagomba, urumva ubundi yari amakipe abiri. Iyi senior yagomba kujya i Marrakesh, Abandi bakajya Agadir. Abandi bakajya, no, senior yagomba kujya Agadir, noneho bariya Abato bapeti bakajya Marrakesh. Marrakesh. Hanyuma rero gahunda y'abakiri bato U23 yo yarasubitswe, ntabwo yakunze ko iba ko bajyana, Kubera ntabwo iki? ikigiye. Kubera Urumva? iki? Ni FERWAFA bambwiye ko sinzi impamvu, nta mpamvu bampaye. Cyangwa ni gutya? Birashoboka cyane ko ari gutya, kuko twagombaga no kujyana. Utanga ubushobozi. Niyo mpamvu babimbwiye. Ababaha Barambwira ubushobozi. bati rero gahunda Minisiteri yababwiye ko nta budget. yahindutse. Bashobora kuba barya bagasanga wenda biranahenze, kuko Maroc ni igihugu gihenze cyane. Mwe murakizi, mwagiye mujyayo cyangwa munahazi nyine, urabizi ko hari uburyo bw'ingendo, kongeraho. Hari CHAN igeze kuberayo. Ebana, abanyamakuru ngo byageze ku mukino wa nyuma benshi bitaye. Oya, nguyu. Uwasoreje ni umwe. Abagejeje ku mukino wa nyuma ni abari kuri meri, abandi gake gake. Bagenda. Gake Ni gake. Pati wagezeyo Gake. wenyine. Hari umuvandimwe abandi bari hari batashye. Umuvandimwe yari yatubwiye ati: "Kazi muzagakore neza, muzabitware neza." Yampaye Uriya muvandimwe mwakoranaga mu mujyi. Umunsi bukeye gato, kuko ebana yari ni ponctuel mu bintu bye, mageze ndikanda mvana reka reka. Usanga Uyu ari muntu mu ntabwo kazi. ari we. Nyamuneka, bigenze bite? Aratubwira ati: "Maroc Arahenze. ivuga umugabo igasiba undi." Harahenze. Bashobora kuba bararebye muri logistique yabo ntibikunde, ariko ubwo nyine inkuru tuzabaza twumve neza impamvu nyirizina, iyo niyo dutekereza. Ariko inkuru ihari ni uko abatarengeje imyaka Under 23 23 ntabwo bakigiye. Bakigiye, hazagenda ikipe nkuru. Ari nayo bavugaga ngo hari abakinnyi bakiri bato bagomba kujyana na U23. Umutoza yanoshemo azana muri senior. Abano barimo ba Fidari ni umupetirene, ubu yagomba kujyana na U23, ariko kubera ko ubushize muri FIFA Series yari mu ikipe nkuru, bamuzanye. Bamuzanye. Bamugare no muri mu nkuru, ariko yo kujyana na U23. Ubwo rero gahunda ya batarengeje imyaka 23 wenda bazayishakira undi mwanya kugira ngo yitegure imikino olympique, ariko kuri iyi nshuro ntabwo bakigiye Maroc. Aya Mavubi rero yahamagawe, abandi bati: "Impanga zacu ziri hehe?" Ariko ku munsi w'ejo, harya buriya Ngabo ashinzwe itangazamakuru, hanyuma se Maurice akaba ashinzwe iki? Digital. Nibyo ni ibya digital. Umwe ashinzwe digital, noneho Ngabo niwe twegeranye cyane. Ngabo ashinzwe Ngabo bamushyizemo n'ubundi kugira ngo itangazamakuru na federasiyo Imikoranire. yihute Bimwe bita hafi liaison. cyane niyaha. Bya bindi bari barahaye Ejo rero yabaye ba liaison mwiza. Ba Irambona Eric muri za Aruba. Cyane. Uvuga ngo Ngabo ashinzwe guhuza FERWAFA n'abanyamakuru Niwe cyangwa se kiraro, n'itangazamakuru. niwe kiraro. Cyane. Ejo rero yabaye ikiraro cyiza cyane, kuko abantu bakibyibaza batya bati: Impanga zacu ziri he?" Yahise aza arandika ati: "Thierry Manzi ndetse n'aba Michaels." Joy Lance Michaels ndetse na Leroy Jack Michaels. Yego, ati: "Bose bafite imvune." Gusa njyewe naravuze, ntumenya yabitangaje mu buryo bw'igipolitike. Murabona buriya kenshi umwaka w'imikino iyo urangira, abakinnyi baba baragize match nyinshi cyane. Bariya bakinnyi ko basoje umwaka w'imikino, njye nsigaye mbakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo aho bakina. Cyane nanjye. Aho ntibaba barasabye umutoza bati: "Ko ari iya gicuti, ukaba waratubonye, waturetse tukagumana n'imiryango, cyane ko bafite imiryango, tukazaza ubutaha?" Ni nako kuri rumva Ngabo, nko mu Yakoze nk'ikiraro. Nk'umuntu ushinzwe communication kandi abikoze igihe, kandi ntekereza ko n'abakorera bamuha message Briefing. yo gutanga. Ntabwo rero message yose ugomba kuyivuga nk'uko iri. Uriya mu itangazamakuru kera tukiga batubwiraga ko ugomba kuminimiza Bajonjora. ubukana bw'inkuru ugiye gutanga, ukavuga uti wenda niba muri Sudani hapfuye abasirikare 400, urumva uvuze ngo 400 igikuba kiracika, ariko uvuze 11 nta kibazo. Urumva rero nawe niyo mpamvu yaminimije ubukana bwa message agomba gutanga. Aba ba Michaels bagize umwaka w'imikino, umuntu yavuga ngo ni muremure. Ejo bundi twaramubonaga Michaels atsinda igitego ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'igihugu. Banatsinda zira. Ejo bundi namubonye bamuha igihembo cy'umukinnyi mwiza muri shampiyona Azerbaijan. Niwe MVP waho, kugira ngo yaje no kugifata rwose, ubona nta kibazo na kimwe afite. Ugiye kuvuga ngo baravunitse rero, dukurikije uko basoje umwaka w'imikino bameze, ntekereza ko ntabwo byaba ari byo, ahubwo nuko basabye umutoza kubaha ikiruhuko, kuko abo bakinnyi akenshi baba barapanze amavakansi yabo umwaka w'imikino igihe urangiye. Wenda ntabwo bari bazi ko ikipe y'igihugu izabakenera muri iyi mikino ibiri ya gishuti. Kandi urumva iyo yamaze gupanga vakansi, ahubwo usanga arabukinze amahoteli, irabwiye abantu bazaba bari kumwe. Madamu byose yamubwira byose iki? Madamu aramubwiye, we tubyumva cyane ko atapfa guhita bihindura. Famille ni ikintu cy'ingenzi cyane, kandi nabwo ushobora kuvuga ngo reka aze by'itegeko, akaza ariko mentally adahari, n'ubundi ari muri ya vakansi ye yari yapanze. Aho kugira ngo rero bitume ataba yiyumva neza, ushobora kumureka ayikora. Ni ukuvuga ngo aba Michaels kongeraho na Hakim Sahab. Hakim Sahab nubwo nawe atari gukina cyane mu kipe ya Athens, ariko Athens yanatwaye igikombe cya shampiyona mu Bugereki, ariko nawe yarasabye ibiruhuko. Kandi we si ubwa mbere asabye Ega. ibiruhuko, kuko n'ubushize ku bwa Adel Amrouche, bimwe no mu yigeze bintu bapfuye ni ukumwaka ikiruhuko muri Abandi off season. yahamagaye. Abandi yahamagaye, ariko nyine aba bana bafite uburyo bakuze, bafite uburyo bashaka ibintu byabo bikorwa. Ega. Kandi akenshi nabonye iyo baretse bakagera ku kantu ka liberté ho gatoya. Ni nabwo baguha umusaruro, kuko urebe ukuntu Hakim Sahabo ameze kuri iyi ngoma ya Stephen Constantine, atandukanye n'uwa Murusha. Kubera iki? Hari uburyo bariho bakorana neza. Ubwo rero mu by'ukuri kubaha ikiruhuko ntekereza ko nta kibazo, kuko basoje bariho Cyakoze bakina. na nka Manzi we yapfuye inaha byo, uribuka ko atanakinnye. Ya za N'ubu match afite za imvune. FIFA Series yamuzanye kuri match Ntarakira. ya nyuma, we ntarakira Ntarakira. neza. Gusa kuri ikipe ya Saba, cyane cyane wenda ikinamo uyu musore Mickels Joy Lance, no kuri Hakim Sahabo wabo navugaga, aya ma ekipe aba azanakina imikino ya Champions League, baba bazajya muri pre-season kare. Urumva rero aje gukinira ikipe y'igihugu, hari igihe avuga ati bya biruhuko bishobora kuzagendera muri iyi mikino, noneho njye nkazayivamo mpita nataka iki n'ubundi kujyana na ekipe nka pre-season. Kuko bazasoza tariki 11, tariki 1, tariki 11. Déjà urumva Yego. ekipe yabo ya Saba yabaye iya mbere n'amanota 78, irusha Qarabag amanota menshi, ko yabaye iya kabiri na 69. Wanabivugaga, batwaye igikombe cya shampiyona n'icy'igihugu, ivuga ngo n'imikino yabo yabaye myinshi. Ku cyo yavugaga, yabaye myinshi. Déjà urumva na Hakim Sahabo, AEK Athènes nabo ni ekipe yabaye champion, urumva barategura n'imikino ya Champions League. Rero biba byiza. Rero twagiye tunayibona n'aya ma ekipe y'i Burayi, niba aba Didier Deschamps cyangwa se abatoza b'ikipe z'ibihugu, hari igihe bareba umukinnyi, bareba saison yagize. Twakunda kwibona cyane cyane ku ikipe y'igihugu ya Espagne, buriya ba Pedri, hari igihe nk'izi international break zikurikira isozwa rya shampiyona, abakinnyi benshi barabihorera bitewe n'uko bagize iyo mikino myinshi, bakeneye n'akaruhuko kugira ngo uzamukenere noneho amaze kuba fresh, ko turabakeneye bameze neza. Twatangiye ya mikino ya qualifiers yo gushaka Igikombe cya Afurika muri Pamoja. Ariko kandi muri iyo mikino ya gicuti bazakinira, ntekereza ko Constantine agomba gukeepinga spirit yo gutsinda, kuko n'ubundi Abanyarwanda bakeneye Amavubi atsinda kuva i Kigali muri FIFA Series, bagomba gukomerezaho no kugera muri iyi mikino ya gicuti ibiri bazakinira hariya mu gihugu cya Maroc, aho bazakina n'ikipe y'igihugu ya Tanzania. Tanzania nabonye yarahamagaye abakinnyi bayo bose bakomeye, intwaro zose barazimanuye, ndetse na Comoros. Niyo mikino ibiri ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Kubicayura umutoza Constantine. Wabibonye? Yatangiye Hano bavuze kubicayura. bati Kanyarwanda Oya, biri kugorana, biri kugorana. Ndavuga ko ari abakinnyi ba nationale. Barafinda yari yarafashe Umva. umwanya. Ariko Ko Gilbert muhise museka? Gilbert kuki atahamagaye ukabona abantu? Oya, ni Oya, nanjye yari Harimo amaze nk'abantu igihe. Abantu njye wagira ngo nyipostinga. barabyishimiye. Oya. Njye nyipostinga, nambwira ati umukinnyi wacu wa nationale, ati nubwo waje bashushu, ati ariko aha yakabaye ahari. Abashushu Gilbert bamukuyemo. Urumva kutamuhamagara birumvikana, kuko burya umukinnyi utabanzamo muri club ye kubona Biragorana. call-up muri national biba bigoye. Kandi Wenda ashobora kugira méforme, ariko byibura arakina, kandi Constantine ari imikino. Constantine match zose kuva yagera mu Arazireba. Rwanda. Arazireba cyane. Arazireba. Uzi Ubwo ko njye rero nahoze nera icyumvirizo kuri aba petit yahamagaye ubushize, atari yahamagaye, surtout kuri Fidani ndetse na Tayiba, yaranabavugishije. Buriya nubwo atari yabahamagaye, yarabavugishije. Ni byiza. Constantine buriya nanjye nahise mvuga ni byibuze iyo communication we na Eric ni nziza, n'umukinnyi yifata nk'aho ari yakabaye ari muri camp, ariko bitakunze, bikatuma n'ubundi akomeza Yumva ko gukora birushije. n'ijisho ry'abatoza rimuhoraho. Aha, ririmureba. Ya, Barya riramureba. bwate se ni uko nyina muntu aragatangira kwigiraho icyo kintu cya complexe. Nka Tayiba yagomba kumuhamagara, ahubwo yabonye pressure bizamutse cyane, kuko bamuteye pressure, ahamagara Kwizera Olivier kubera iyo pressure rwose y'itangazamakuru n'abandi bantu. Noneho bazana muri ikintu cya Tayiba, aravuga ati mbahamagara ari babiri kubera pressure, hari nubwo wenda bandeba mu bwonko. No, Abamuritseho agitangira gato. n'akazi. Ara nibwo agitangira n'akazi, ariko ni ukuvuga ngo agomba kumuhamagara, kuko icyo gihe Tayiba niwe wari top scorer wa shampiyona. Kugeza niwe wari uri imbere. Yanganyaga na wari uri Emmanuel From neza ku bitego. None ari n'Umunyarwanda, byari gutuma rero ahita ahamagarwa, ariko aravuga ati nzamuhamagara nyuma. Ariko na nyuma yongeyeho ibitego, kuko Tayiba ubu bamaze kugira ibitego 15, Ameze ni neza. top scorer wa kabiri, arushwa Tayiba ameze neza na cyane. Watara bibiri. Watara, Urumva ko ni umukinnyi umeze neza wari ukwiye guhamagarwa. We na Fidali. We na Fidali. Kuri Muri icyo Abanyarwanda yavugaga bake rero, bahamagawe. Kuri icyo yavugaga, buriya hantu natinyiye ko koko ibi bintu natwe Constantine akwiriye kubica. Umutoza w'ikipe y'igihugu ya Uganda Kureza aheruka guhamagara, nta mukinnyi w'inyarugenge yashakaga. W'inyarugenge. Yaravugaga ati ubushize Omedi yaramuhamagaye, muhaye iminota mike naramubonye, ntiyambonye. Aravuga ati koko ntakina. Aravuga ati Sekiganda nibwo wenda kiva mu mvune n'iki, nawe wenda ntabwo ari kuri level, ahita amwihorera. Kiwanuka we ntaranakandagiramo, turabizi ko nijya ajya ahamagara ntiyahamagarwaga. Ariko nanjye nashimye iki kintu ko Constantine agenda akirebaho, kandi cya kintu cya flash disk kikaba cyarangira, nawe agahamagara abakinnyi ba performing, kuko umukinnyi wa performing neza uko amuhamagara. Usigaye oya, n'usigaye nta kibazo abigiraho, kuko ababona ko Ubu wajya kuburana ngo imibare ya Fidari na Tayiba. Ngo imibare ngo ya Tayiba. Ubu kweri wajya Abayobozi kurwana bameze nayo. nabi, baravuga bati: "Kuki mutugeranya na Rayon?" We, Ngo n'icyo dufite Abandi niyo babiri. bahamagaye tugiramo babiri, bo bakagiramo umwe. Ibyo bakabeje. Bakazamuye ako kantu. Buriya Kiyovu mu by'ukuri igize saison nziza mu kugira abakinnyi babiri muri national, ni ikintu cyiza cyane. Muri bake b'Abanyarwanda bahamagawe, Kiyovu ifitemo babiri. Ikipe ifitemo benshi ni ikipe Ni ya APR, APR ifitemo batandatu. batandatu. Ikipe ikurikiyeho ifitemo benshi ni Kiyovu, Babiri. kuko izindi zigiye zifitemo umwe umwe. Marine ifitemo umwe, Tayiba Polisi. ifitemo umwe, Polisi ifitemo umwe, Muzamu umuzamu gusa. Patience. Ubundi se sabo N'abo ngabo. Ni nabo bahamagawe. Ariko ubwo wenda abantu bibajije kuri Ntwari Fiacre utongeye guhamagarwa kuri iyi nshuro. Ubwo benshi baribaza: ese imvune ye byaba bimeze bite? Ekipe ye baratandukanye. Kaizer Chiefs yo basozanyije n'iyi saison, ntabwo Nabonye babona Kaizer azakomeza Chiefs kuyikinira. n'abatoza bose, yaba barimo na Kazi, nabo barababwiye ko batazakomeza. Cyane, Babibabwiye kare. barabashimiye. Ikibera avuga yaba abakinnyi n'abatoza batazakomezanya, Kera. barabibabwiye Ariko kera nibyo cyane. byiza, umuntu ugomba kumurekura kare akitekerezaho, niba ashaka no mukansoringa ko yumvaga iyo ekipe ariyo mu buzima bwe bwose, akamushaka agakomeza akazi, agashaka n'indi ekipe. Tujyane muri Action College, ubundi tujye muri shampiyona yacu. Yego, Action College ikomeje mu by'ukuri guhugura Abanyarwanda, iba iha amasomo n'ubundi yo kugira ngo biyubake mu buzima. Bakoze ikintu gikomeye cyane cyo kuzana amasomo ku buryo.